Naho kuri wa kane mutagatifu abakristo bo muri diocese ya Butare bizihije umunsi wa misa y'amavuta, umunsi wihariye ushimangira ubumwe bw'abapadiri n'umushumba wa diocese yabo. Binyuze mu gitambo cya misa, nyiricyubahiro Musenyeri Jean Bosco Ntagungira yasabye abakristo kurushaho gukunda no gushyigikira abapadiri babo, banabafasha mu rugendo rw'ukwemera. Jean Melanie Ndekezi adufitiye inkuru irambuye. Ni umunsi wizihizwa mu buryo bwihariye muri Kiliziya Gatolika, aho baha umugisha amavuta matagatifu azakoreshwa mu masakramento atandukanye, ndetse n'abapadiri bakongera gusubiramo amasezerano yabo bakoze ubwo bahabwaga ubusasaridoti. Bamwe mu bakristo bo muri diocese ya Butare bavuga ko bafite inshingano zo kwitwararika ku bapadiri babo, kuko aribo babayobora mu buzima bwa roho, no kubakunda kuko babafasha kwegera Imana, ndetse no kurushaho kubasengera kuko bafite inshingano zitoroshye. Umunsi utwibutsa ko ari wo munsi Yezu yaremyeho Ukaristiya, kandi Ukaristiya ni umubiri we. Rero icyo ni ikimenyetso gikomeye cyane ku mukristo gatolika. Nyine begera abakristo bamwe bataba bashoboye kuva mu rugo ngo bajye kwegera abandi mu kiliziya, bakaba babasanga mu rugo bakabaha umubiri wa Kristo. Ikindi natwe dukunda abasaseredoti bacu kubera ko batugezaho ijambo ry'Imana, ndetse aho turi mu makosa bakadukosora, tugakomeza inzira nziza ituganisha ku bukristo. Twebwe nk'abakristo natwe icyo tumva twakora ni ugufasha abasaseredoti gukomera ku masezerano yabo, ndetse bagakomeza gutagatifuza imbaga nk'uko babisezeranye. Kristo n'ubundi dukunda abasaseredoti bacu kuko badufasha mu bintu bitandukanye, kwegerana na Kristo, gusaba penetensiya, ndetse no mu masengesho yacu muri rusange. Musenyeri Jean Marie Vianney Gahizi uhagarariye abapadiri muri diocese ya Butare yashimiye abapadiri kuba baremeye kuba intumwa za Kristo no kunga ubumwe nawe. Muvuga ko mushaka gukomeza kwigisha imbaga ya Nyagasani. Turabifuriza rero yuko ubwo bwitagatifuze urwo rumuri ruzatuma mushobora namwe gutanga urumuri, kuko nawe utanga icyo adafite. Turabifuriza ko izo nyigisho muzatanga zizabimburirwa mbere na mbere n'ubumenyi bukuru bwo gukomeza kumenya Kristo n'urukundo rwe, muko kumenya n'abandi bakaboneraho bakamenya ibyo bahawe na Roho ubayoboye. Musenyeri Jean Bosco Ntagungira umushumba wa diocese ya Butare yagarutse ku kamaro ko kubaka umubano mwiza hagati y'abakristo n'abapadiri, ashimangira ko urukundo n'ubufatanye ari byo bituma ubutumwa bwa Kiliziya bugera kuri bose. Yaboneho kandi no gusaba abakristo gukunda abasasaridoti babo, kubasengera ndetse no kubakebura aho biri ngombwa. Anya nk'uyu nguyu ujye utuma turushaho kunoza ubumwe bugomba kuturanga hagati yacu no hagati yacu n'umwepiskopi. Yezu ati simwe mwantoye ahubwo nijye wabatoye. Ba Kristo bavandimwe bihaye Imana, mwese mwaje kudushyigikira no kudusabira kuri uyu munsi w'umuhamagaro wa gisaserdoti. Reka ngire icyo mbisabira: nimukunde abasaseredoti banyu, mubasabire, mubabe hafi muri byose, mubagire inama, mubakebure igihe bibaye ngombwa, kandi byose mubigiriye urukundo rwa Nyagasani. Uyu munsi wa misa y'amavuta uha abakristo umwanya wo kuzirikana ku ruhare rw'abapadiri mu buzima bwabo bwa roho no kongera kwiyemeza kubashyigikira. Kuri uyu wa kane mutagatifu ubutumwa nyamukuru bwagarutsweho ni urukundo, ubumwe n'ubufatanye hagati y'abakristo n'abapadiri babo nk'inkingi y'ukwemera gukomeye. Jean Melanie Ndekezi, Patris TV muri diocese ya Butare. Ni mu gihe abasirikare